Ngo erega zirabira, zirahinda kandi zirahinduye, ngo dore zirimo Rugomwa na Ngenzi. Uzaza urebe, uzaza urebe rukaza amacumi y'amabere maremare, injunga zagize kiraramba mu nda. Ngaya marina mama gutabara ya rwego, we yaraye nkomeza gutabara, yaraye mu ruhinda kwa Ngabo. Ngo cutsa wime, cutsa wime mwiza w'abinama, burya kubangurira biruta kwicara gusa. Erega kana kamama na mawe, erega singutaba ahubwo ndagutashya, singukwaka ahubwo ndakwakira. Uzantahiriza ye, uzantahiriza nyiramukuyu umukuyenge, umukobwa wayinyoye nimushimirwa nkuye. Ngo babajije ishimwe ye batuziriki kandi nkazakuziririza. Atetereka nzira umuhungu w'igisambo ushobora mbere akuhira nyuma. Atereka nzira umukobwa uyu w'amabinga, azira umukobwa ucunda acanye ibikori, hashira akanya akajya kwenyegeza amata ari kuvuna inzindaro. Gwarega mu nka nkunda amagaju, mu mfizi ngakunda rusengo. Uraza urebe, uraza urebe urwirungu rwa Rugango, ngo yarukoye umukobwa rugeze iwabo ruragarama ruragaruka, nibwo ruje rubyara indamukiramihigo. Baragira kandagira hasi ibiti bigaturika, amabuye agatutubika, iyo niyo ruhogo rwa Rutebuka. Ko ndavuga rubangurira inkiko iminaga inkuba zibika mu nkubiri rwa Mirindi ya Rwesanya n'Imana y'inyamibwa ya Nyemazi, ngo nibandaho rugumye, ngo niragize impunzi rubanga ikabisata ya rwungura miryango, kakajya yakundiwe n'ikirere, kwibana n'amariza atari ikirenga, ikabangurira aho kibera inka, ikubaka ingoro y'uruhehemure, igategeka amashyo ntazimira ibugoyi, igatura itiro mu kinyaga. Ngiyo ni rubanguka irishikanuye mu ngango rwa Nyamigogo rwa Rutebuka. Ngiyo ni urugina rw'inyange, ngo ni urukerereza rw'inyambo, ngo ni niyo bogeza mu makombe, ni umukaka wa Rwamwaga, ikaba umukurira wo mu nyambo, ngo igera mu nyambo zikaba imbonera, nawe wazigeramo ukagira imbabazi, ikazibamo itagira impumu, ngo kurya yagakundiwe n'impakanizi. Ngo ngira rikawirita yese bahunde mu ngata y'umugongo, impanga yesereza ku mugende, abari kumwe nabo bituka bitota, ngo kuragira inkoko ni ugucika inkokora z'ubusa. Bati nimurebe noneho intore ziyambaye nk'inkindi ku mubiri, nimucyo twikereze inkubiti dusumbye ingerero. Abadahunga ndiruhungira iminega, nijye rwego rw'ikirenga, igituma abahungu bandirimba na kera nari igihangange, nari igiheza bugingo, sindamirwa ku rugamba nk'abasore b'inkorabusa. Ngo umuheto wanjye ni ikiramburambu, nawe urambuye hakurya y'agatobwe, ntere n'inzovu zawe ikubanzaho ngo nterereka batari impundu ziburwanaga, nawe ugejeje ku muturirwa, abakobwa basizanira kuwusiga, abasore basizanira kuwusimba. Ubwo nari kumwe n'abeza ruhimbi mu ishyamba rya Rwabyanzara bica bahinda sekadagera ikidodo kibatashye umutima, nimuhora mwihorere mwogeze uyu muzira cyangwe. Ubwo ndapfukama nkoma imirindi hasi, ibyuma byivugiza nk'ingoma hejuru y'ingabo, ngishyikirana n'intambara intoki nzongeramo umurego, ndafora ntambutse urwano. Ngo nagerera ku nkike y'urutugu, umukinzi mutera ubwoba, ingabo yarafite mutakara imbere, ntindakwishe se mutamba nashakwe indi rutikura mu gihumbi, simpangarwa n'abakogota ngo ngere mu mataba ya Murama, asanganirwa n'interamatsiko, igitaramo kirarema. Bati nimureke abanze mwene Shyaka wa Rutebuka. Bati iyo niyo ntwari itazi guhunga aho yatengana umutwe w'ingabo. Ko ndi inkanguzi y'amacumu, ndi rutagwabiza imirindi, ndi igikaka nkaba igikanu cy'imfizi, urugamba ruhinanye imbanzi mbere n'umwito wanjye ruziba nduru. Ngo nasakiranye n'ababisha munsi yo mukujya intambara ndayiremye, abatazi kurasa baranyisunga, babonye uko mbacura inkumbi bandata mu mihigo. Ubwo nari kumwe na Rutagimba intwari baratira umuheto mu ikotaniro ry'abagabo, nari kumwe na Ruvusha udatinya kugarika ingogo imbere y'imbaga, nari kumwe na Runyagira ndurumbi koma gakomorume ntatinye urugamba rumisha imituku. Ubwo Gitare na Gaju zigarirwaga n'ababisha bakuka rwa Bisemanyi, inkuru yansanze mu rwambo, urugamba rwakoreranye, ndahurura ndahutera n'umuheto wanjye w'igitare, wumva igitero ukandata ibigwi. Ngabo dutabaranye bikanzemo icyangwe, babonye bahinze sekanegeri, nimushyitse umutima mu nda, muri kumwe na Rugena ruhora umutware ku mutima, nijya rukera intabaza intambara imaze kurema imyambi irangira, nijya nyamwitara ku murera, abakobwa bakanzanira inkuruba yo kumuvumba ivugisha umugabo amangambure. Ubwo natereraga Nyagatovu ntawukanye iminyago, nibwo negukanye izina ry'ubutwari, nitwa Ruhare rwa Shema rwa Shyaka wa Rutebuka. Burya nigera ukabuza ishyanga, ngira imiheto yanjye isakaza induru, inkomerezanye ntizisindagizwa, ariko kandi ninarwigerezaho, sintinya aho rukomeye. Nakomerekeje umwanzi ku cyumbi ku cyambi, icyuma ndagitukuza, n'ubu iyo nzigo baracyayimpora. Murakoze cyane.